bari kuvuga ku kiraro kiherereye mu karere ka Rubavu sibyo mute yego nibyo aha ubu rero hamagawe nka mama urwa gasaba none Scovia mutesi urumuyobozi w'ikinyamakuru mama urwa gasabo iyi foto mbere na mbere kari yo yavuzwe iyi foto yari yafashwe umunsi umunyamakuru yavuze ikibazo cyangwa nuko uvuga ngo ministri we yafatiye inkuru hagati cyangwa bamuhaye raporo bafatiye inkuru hagati ubundi kirakiraro hari abana baca umunyamakuru wacu ukora amajyaruguru ahakoze inkuru eshatu bwa mbere yagiyeyo hari uduti twa ikiraro kimeze kirambitseho ukuntu gikoze nyine ngira ngo abantu barakibonye mu ifoto agaragaza ko abana kuhaca bafashe utwo duti bashobora no kurisika kagacika kagwamo hasi ubuyobozi ndetse na perezida wa njyanama icyo gihe oya meya ngira ngo cyangwa se umuyobozi nshingwabikorwa iyo ya mbere avuga ko bagiye kureba bagakemura icyo kibazo kuko hari n'ikindi kiraro cyubatse bakohereza abaturage kujya baca kuri icyo kiraro cya kindi cy'imigozi gica hejuru yego noneho icyaje kuba inkundura y'iyi nkuru Claude yasubiye gukora inkuru ya kabiri kumenya niba aha hantu noneho abantu batakihanyura asanga ahubwo bakuyeho akararo abana barashoka bakagera hasi nyine muri kariya karuhurura bagakuka nyine yego noneho aravuga ati nyuma y'amezi atatu bavuze ko bagiye gufasha ku buryo inzira itongera gukoreshwa n'ubundi baracyahanyura azana ifoto yafashe icyo gihe ayihuza n'iy'uwo munsi kwerekana uko mbere byari bimeze uko uwo munsi byari bimeze noneho ijya kuri Twitter akarere ka Gasabo nasorra akarere ka Rubavu kaza kavuga kati nkuko na mbere bari batubwiye ko tubeshya hari ikiraro nta muntu uhanyura bwa kabiri nabwo bagaruka batubwira ejo bundi hari ku wa gatanu njya nabwo nari Rubavu mu biza kwa perezida wa repubulika yasuye abaturage Twitter turayikora nyine ikinyamakuru kirayikora akarere gasubiza kavuga kati murabeshya n'ibiki byose nkakora wumva minisitiri avuga yego ndabwa ni niba hari n'ikiraro aha hantu abantu baracyahakoresha nimuhafunge ku buryo umuntu atabasha kuhanyura ni nuko nashumije kuri Twitter mbwira karere koko hari ikiraro niba gihara abaturage akaba batakinyuraho banyura nimunahafunge noneho kunyura ha byange kuko kuba bahanyura baracyahanyura minisitiri we nyuma yaho nyine aza kuri Radio Rwanda avuga nk'uko mwumvise yavuze uzibyo ko wenda iyo nkuru ariyo mvuga kuko ariyo yavuzeho twe ariko yavuze niza abandi yavuze iyo umunyamakuru ntazi ngo ninde wavuze ko mu majyepfo hari inzara mu Ruhango yavuze ku nkuru yongera ngo aho yise muri Kangondo ya mbere minisitiri yitira abaniyahe n'abandi ariko bahitaga ntabwo iyo aho sinavuga ngo yavuze nge gusa kuko yavuze twese uhereye no kuri iyo radiyo yaricayemo nabo bagiyeyo gutwika urumva nta nkuru dukora turatwika na RBA yaratwitse ku icyo gihe twahuriyeyo muri Kangondo azana urugero rw'umunyamakuru ashobora kuba tarifa cyangwa umuseke sinzi ngo niyande inkuru y'iburasirazuba Kirehe cyangwa Ngoma Kirehe ngira ngo Nyakarambi nubwo ni Kirehe abana bo mu muhanda ngo bashobora kuba bagiye kwicwa n'indwara ziterwa n'umwanda na yarayinegura ngira ngo abumvishe amajwi ye barayumvise noneho njyewe nta nubwo mfite ikibazo cy'uko yavuze ko twabeshye ariko hari agambo yakoresheje yanteye ubwoba kandi ari minisitiri ushinzwe itangazamakuru na yahe kuba barusahurira mu nduru kuba abantu bigira abavugizi kuba ariko mwahawe uwo mwahawe komisiyo nibyo mvuga nyine abakomisiyoneri urumva nyine iyo umuntu afite ibibazo akatwishyura tukamuvugira deja twasahuriye mu nduru koko se si mu nduru ibyo byo nta nubwo biteye ikibazo gye cyangwa wowe nakarege yuraho na David kuko ayo magambo nubwo yajya yavuga mu gitondo nk'ishapuri ntibyakuraho ko twe dukora inkuru ariko uri muribaza abanyamakuru batoya bakora iyi nkuru uribaza umunyamakuru mutoya nka Claude wumvishe minisitiri amwita iryo zina azi neza ko namwohereje urimo unatekereza umunyeshuri uri muri kaminuza avuga ati kumbi na minisitiri udushinzwe nuko imijugujugu ibimeze hanyuma nyuma bakagaruka bagakora polisi yo gutuma tubona amakuru no kuzagira
no gutangaza makuru none se ntabakebure arabashinzwe ntabakebure ariko ntadutuke arabukebura se ni impamvu aravuga ko inkuru itariyo aravuga ko ariyo mu myaka 3 ishize n'umuntu wabivuga bwarake nange nsubirayo kugira ngo nibura noneho nsahure ntanduri ivuga mwereke inkuru ko ihari nsahure ntanduri uriya mugabo siwe waticiye kirakiraro siwe wazanya amazi siwuhanyura nta ruhare n'umwe yagize kugira ngo bira bibazo biri hari yabize ntekereza ko uruhare afite ari uguhangana no kwigisha abaturage kuko natwe dusaba abaturage ko badakwiye gucanwa abashyira mu kaga bazi ubwenge bakwiye nubwo ikiraro kizima kiri butamoso kiri na kure yaho bari bemere bazenguruka ku bw'ubuzima nicyo ntekereza yakabaye akora nkuko natwe aricyo dukwiye gukora ariko gufata kuba nakoze inkuru bikaba ikibazo kurusha ikibazo navuzeho koko sinemera ko umuntu atabeshye n'abaminisitiri bose niba dufata nkuko atwita bityo ntabwo twavuga ngo kabineti yose ni kwitwita ariko ejo umuntu wa siporo yavugaga ko mwangisha igihugu mwangisha igihugu abatura mu sebya igihugu mu bigo by'amahanga nako turabasebye none se uko bamuteye maga nabwo twabashebeje yego nyine ako kantu ratamute ako kantu se baragari keza nitwe se tuteye maga niko tubuza ama stade se kwemerwa sibyo eh ninjiye bayahangira ngo nibitego numvishe ngo nibitatu ibyo nabyo abanyamakuru imikino nibaza kubivuga cyangwa undi munyamakuru nabyo nukwanga igihugu twari bivuga none duceceke nituvuga ko maga yabaye none inkuru yaba ari iki inkuru nuko minisitiri cyangwa uko depute yabivuze ngo ntabwo tumukuru cyangwa tuvuge ko yasuye abaturage arabasura agasanga bararana n'ihene asiga bararana nazo inkuru ni ukurarana n'ihene njyaho kujya mvuga ko yabasuye ahubwo nuko abaturage bararana n'ihene depute havuye ni ukuvuga uruhande rwanyu nka mama urwa Gasabo iyi nkuru ni ukuri mwavugaga ikibazo cyabaye n'ifoto bavuga y'igihe cyashize mwayikoresheje kubwo impamvu yo kugira ngo mwumvikanishe ikibazo ni ukuvuga ngo dufite etape eshatu yego ya mbere iriho icyo kiraro iya kabiri wacamariyo minisitiri y'isi igihuha n'iya gatatu noneho isobanura ibyo biwe noneho duha ijambo umunyamabanga nshingwabikorwa umwarimu twongera kwerekana n'amafoto kuri 15 ejo yego abana ejo bundi abana binjira muri ako karuhuru abambuka n'abarimu bavuga impungenge n'ababyeyi turongera na mwanya kwa minisitiri dore ya nkuru uvuga ko ari ibihuha ngiyi inkuru irahari ariko uzi kumva minisitiri agushinza gukora ibihuha uzi ko ako kanya Thierry yatangiza dosiye yo kumfunga uzi ko ari ugutuma abaturage bavuga bati ntago nzabwira siko vi inkuru iri hano kuko bakora babishyuye kandi njye nkeneye amakuru abaturage aribo dukuraho amakuru uzi ko umuturage azumva nkora inkuru avuga ati bamwishyuye menshi ugereranyije ibikorwa yayivuzeho kuvuga ngo harimo ibintu bitari ngombwa niba avuga se ko hari abakora bishyuwe agatanga urugero ku nkuru yanjye niya bagenzi banjye izo zose navuze Kangondo twari bwishyurwe nande buriya ese koko Kangondo hari bwishyurwe n'abaturage si ko abivuga se umuntu ukubwira ngo ntafite aho ari bujye urira kuri uvuze induru niwe wari butwishyure koko ese koko tudasohotse Kangondo ifite ibisa nka kuri iyi isohoka twari bukora iki nibura se aribuka ko ndi yavuze ngo dusahura mu nduru aribuka ko nari mu banyamakuru babwiraga abaturage nti aho kuba ikigomeke waba inzira karengane nibi byo bakubwiye ubuyobozi wumva utanyuzwe ariko nawe ariko ubwo nibyo niyo mpamvu ahubwo bakwishyuye ibyo ngibyo ahubwo niba warabikoze eyida wayikoze uri gusahurira mu nduru cyangwa uri komisiyoneri wishyuwe sa babwira abaturage ngo bicwe n'akarengane reka ahubwo reka minisitiri akwiyimure Karegeya yararimo arakubwira ibyo ministre akwishyura ibyo yakoreye abaturage ba Kangondo ibyo yakoreye abaturage ba Kangondo niko avuga nabakoreye iki warabwiye ngo bicwe n'akarengane ngo aho kugira ngo harya reka nsobanure Karegeya iki iyo mvuga ivuze iyo wiswe ikigomeke buri wese arakurwanya ariko iyo urenganyijwe n'umuntu umwe umukuru buri wese arakurwanira yego mubwire ko nabyemeye yabyemeye ikigomeke ukaba nkashika mukajya kuri gereza cyangwa wakwemera ukavuga utinze umumpaye n'into ugasobanura impamvu ari nto niba baguha inini cyangwa bakurekera muri iyo bikaburana mubwire ko nabyemeye yego Karegeya yabyemeye none umuturage no kubwira bati va mu manege kumubwira uti tsimbarara kugeza Nyabarongo ikoroshye muri ntuza ruhurura yindi
None se Scovia hari ikibazo ubona muri uyu mwuga Musabyimana yirengagije ministre Musabyimana yirengagije imvugo ya hari ingaruka byateza ku mibanire y'itangazamakuru n'abaturage cyangwa hari icyakwepa nk'urwego rwakagombye kuba ruri gukemura cyane kari ukuriye Minaroc yakagombye kuba ibazwa mu kiriya kibazo Bega ibibazo bihari abaturage bafite ntabwo Musabyimana na Minaroc n'igihugu muri rusange cyabikemura uyu munsi hari ibyo abaturage dushobora kwikemura nk'uko abaturage bari batanze amafaranga leta ibunganire hari ibibazo dufite bishingiye ku miterere aba batwarwa n'amazi batuye mu manegeka ntabwo rubingisa yararabubakiye cyangwa bose bakuremo bahaye izindi kadasitere ariko ntibiri bubuze kubakuramo tukagenda tuvuze induru uko turenganye ibyo byose ntabwo ari ibibazo yateje ikibazo ni uko umunyamakuru wavuze iyo nkuru yamugize ikibazo icya kabiri niba koko hari icyabaye kikaba cyakozwe n'umunyamakuru navuga ati sikoviyo yakoze inkuru imeze ityo kandi siyo ariko ntituyobewe ko Jonathan Wizo yakoze zari nzimizi n'izi ariko yaje kuvuga ngo dufite bamwe mu banyamakuru barusahurira mu nduru abaturage baramenya ari njye usahura baramenya ari wowe baramenya ari baro rusahura barabwirwa n'iki ko atavuza amazina ubundi se ninduza n'induru Karegeya yarakubajije aba niba abanyamakuru ari barusahurira mu nduru induru iravuzwa nande umunyamakuru tuvuze tumwita umusahuzi agasahurira mu nduru uza ninduru ninde nindushinzwe kuyikumira kugira ngo tuburaho dusahurira induru ya ndawe sinza bayivuza kuko Karegeya ntunkoresha makosa kagukoresha penalite Karegeya batanera kwa gankiya mavubi hari urumva Nduru yo hari ukuntu ibivuga koko nge sinakana ko hari umunyamakuru ushobora gukora amakosa nk'uko n'abayobozi bose batakora amakosa uza tuvuga ngo ba minisitiri naba rya ruswa ko bamuriki bamukatiye ariko tuvuga bamuriki mwizina kuko urukiko rwabyemeje nawe niba ari inkuru yanjye nkako yatanze urugero ati nk'iriya nkuru y'ikiraro hariya yaramvuze byeruye ariko kugaruka ati nkazakangondo abigize abavugize abakomisiyoneri turabwirwa n'iki umuvugizi umukomisiyoneri umujuru na rusahurira mu nduru abaturage barajya badukubita amaso bikange gataraje haraje tugiye kuvuga karere tuvuga umuntu kugira ngo abaturage batumva ko akarere kose gafite ikibazo niba gitinywa akarere atamubereye imfura ku byo bumvikanye ariko yumve ko yakemurirwa ikibazo na meya iyo tureba twifate mvuga ngo akarere ka Nyagatare ni ibisambo nimvuga ko ari ibisambo umuturage uhari sungaragana gitifu w'umurenge cyangwa meya kandi wenda nashaka kuvuga gitifu w'akagari umwe wibye ikibazo ubundi naho kibi yego nta nubwo njyewe by the way mfite ikibazo njyewe nubwo yabivuga n'ubu ngubu hari izindi nkuru ngiye kuzana nabwo ndabansahura induru ikomeza irote njye ntabwo mpagarika akazi kanjye ndatekereza ko nta cyaha nakoze ngo amategeko ambuze gukora nta wundi muntu waza ngo abwire ati ngo anyirukankane kuri ubwo buryo atekereza ariko ziriya mvugo ziratera igitutu abandi bantu ariyo mpamvu uyu munsi umuntu akubwira ati sinzaba mu itangazamakuru rinzengereza by the way ndagira ngo mwibutse ko umunsi w'ubwisanzure bw'itangazamakuru Minaroc kwa madamu Yusta Kayitesi RGB n'abandi nta wigeze akora seremoni n'imwe ivuga ngo twisanzura dute tubura amakuru habaye kihabiki kandi ariho mubarizwa nk'itangazamakuru nta na kimwe bigeze bakora kuri uwo munsi mpuzamahanga twese twagiye muri Pax Press kuvumba niko nabyita urumva niba urwego rwigenga ariko rwateguye igikorwa aho kugira ngo gitegurwe no ako kanusha ako kanusha ndiyemo n'aya makosa arimo kuturega niba ariyo cyangwa atariyo duhurire muri sala avuga ati Scovi uvuze induru ahita avugwa mubwire ntihari habaye iki twungurane ibitekerezo turangire mu bwisanzure bwacu nabo mu gutanga amakuru tubereke imbogamizi aho kugira ngo azabitubwire muri uwo munsi ategure iyo seremoni yagiye kubivugira kuri arabiye nuko twataka mu buryo bweruye nuko twangiriza akazi barore ntashobora gutinyuka ngo avuge mugisha we ya buri wirengero ngo tugomba kwirwanaho rero tukabwira abantu bakamenya ko tutari abajura ntabwo jyewe umuntu wanyishyuye ngo nze kumukorera inkuru atari umucuruzi uvuga icyo yungutse ku ruganda cyangwa akazi nayandike muri comment avuga ati jye nakwishyuye aya naya
none se Scovi ku rwego rwa ministre kuba byavugwa gutya hari n'izindi mvugo z'abandi bayobozi nuko utamenya uko inzego za leta zikwiye kubana n'itangazamakuru cyangwa urabibona moko haba hari agenda kashe gahunda yihishe icyuze kukibaza nanye ndakibaza abantu bavuga nta numu udafite umujyanama nta numu udafite abashinzwe itangazamakuru kandi abashinzwe itangazamakuru bahuza ari abanyamakuru nabo bahuye n'ibibazo dufite kuba rero kiretse ahubwo aba baminisitiri n'abandi bayobozi bafata ba PRO nk'abantu badafite icyo bamaze mu bigo byabo bakabafata nk'abakozi baraho ariko nibo bakaba babwira bati umunyamakuru ashobora gukora iki ikiyo yagikoze kiba ari ikosa iyo yakoze iki kiba atari cyo njyewe sitoze ntabwo ndi mu bantu banga ko umuntu ankosora ariko se koko nkwiye gukosorerwa kuri televiziyo Rwanda nako radio Rwanda avuga ko dushaburira mu mwuka si ku karubanda se ariko nawe ukorera ku karubanda eh bagukosore ku karubanda cyume kindi mute kirya wandisha niyo mpamvu twagarutse tukahavugira kuko yahisemo hagikari tugira amakosa nakoze ayakosorera kuri radio nanye ndayakosorera ku yindi mikoro ibi kimwe kimwe niko hano karegera turi kumwe yaravuze ngo kirya abandi bajya kukirya kikishaririza eh he kirya abandi bajya kukirya kikishaririza we navuga amakosa twakoze aravuga ko ikiraro kitabayeho aravuga ko ari ibintu bimaze imyaka itatu birimo biraba nonaha n'ubu ngubu abana mu kanya niba taha saa sita mbwira umuturage yongera mfatire video nkwereke ko amashusho atatanye na ejo korode yafashe none Scovi iki kiraro ko cyavuzwemo amafaranga miliyoni ebyiri izi miliyoni ebyiri nizigenda zite muri iyi nkuru yanyu miliyoni ebyiri zo nta nicyo zitwaye kuko abaturage babwiye leta batika twishakemo ubushobozi namwe mutwunganire ariko leta isanga gukora ikiraro cyo guca hejuru cy'imigozi kitazaba gikemuye kibazo cyahariya kuko bakeneye no kwambutsa imizigo igiye mu modoka yego baravuga bati tuzakora ikiraro gisanzwe cya kindi gicaho n'imodoka ariko n'inkunga yanyu mwatanze ntabwo tuyitesha agaciro nibayirekere ku murenge sako kuko cyambere abaturage mwagize ubushake yego amafaranga yo nta kibazo afite ari ku murenge sako rwose na gitifu umurenge yaratubwiye ati niba hari n'abakeka ko twayariye bazaze badusure tubereke konte amafaranga ariho icyo nta nubwo ari ikibazo no kuba byatinze ntitubifata nk'ikibazo kubera ko ingengo y'imari ifite uko yubakwa ariko ikibazo gihari hari ikiraro kindi abantu bacaho nubwo ari butamoso ariko hakoreshwa uburyo bwo gufunga yego ngira ngo havutsemo ikibazo havutsemo ikibazo barahita bugufi ariko harabashyira mu kaga ubundi nkuru ni ikishingiyeho barita inzira bugufi kandi ikiri ubuzima bwabo mu kaga none se ntabwo abinjeniyeri ntabwo bagaragaza ko hari iyo nzira icyo bifuza icyifuzo cy'umuturage icyifuzo cy'umuturage nuko iriya nzira yabo ngufi ariyo yagikoreshwa mu ngendo zabo bemera no gukusanya amafaranga ari negekase ariko leta ntirabonye ngo imara amafaranga agera kuri miliyoni hafi bisatira kujya kuri miliyari n'amafaranga menshi yo kubaka kiriya kiraro Ntabwo amafaranga wabwira ngo nta nubwo ari akarere ka cyubaka icyara tideye urumva rero ntabwo icyo ari ikibazo kuko akarere siko kaciriye ruhurura ara tideye kuba idafite amafaranga si ikibazo kuko twese tuzi uko amafaranga akusanga ahubwo ikibazo ni uko abantu bahakana ko hari ikibazo ngo bashake uburyo bwo gufunga nibahafunge koko abantu bace kure ariko babe sefu cyangwa bagumane umutekano yego nuko nonaha barimo hari abantu nk'aba bantu bo mu myembe baravuga bati koko hano hantu natwe isaha iyo ari yose tuba twumva amazi azaturoha muri Nyabugogo ariko turajyayo icyo leta ikora ni ukuza ikabwira iti nibyo koko nawe murabona ko mugiye gupfa nimuhava aho gupfa none muzaba musonza ariko aho kugira ngo mupfe kuko nyuma yo gupfa nta kibaho ubundi nkuru ni ikishingiyeho ni icyonora bureya naniwe kwakira kandi ntekereza ko n'abamuhaye amakuru baramubeshye noneho nawe aza konfirima ngo twarasuzumye iyo avuga ati bambwiye ko nanjye nzasuzuma ndebe byari kuba bifite ishingiro njyewe nageze aho nkurikije ukuntu akarere ka Nyatakaga nawe ngeze aho ndavuga ntari kokoro cyangwa baratubeshye kuko ntiwagiyeyo mutegeka ko hajyayo kuri 15 ngo afate videwo noneho ndajya nkubwira namwe ngo nyereka imyenda wambaye igiye kuko atazi icyo nshaka arayinyereka ageze n'umwana ntidufatire video kugira ngo kuko umunyamakuru ashaka gukoresha ikosa yego
ndamubwira nti koro uri mu rugo nti wambaye se ni fotore ndebe kugira ngo mbone imyenda yambaye ko ndi bwibone muri video ariyo mbese uwa kicyabaye cyabaye wabaye shuwa rero yarahageze avugana n'abarimo noneho n'umunyamanga nshingwa bikorwa nawe baravugana banashyiramo itariki mu kiganiro kugira ngo birusheho kumvikana ariko nyine kubera ko dusaba urumva gutwika byo ntibizahagara urumva nawe icyo bisabwa barashaka kizimya mwoto imana ise gutwaye hagomba gushya pe atuye kumvira hazashya n'impamo ya mungu Scovia Mutesereka tugushimire rero ku mwanya duhaye hazashya uno gushyira umucyo kuri iki kibazo kiri hagati y'ikinyamakuru cyawe ndetse n'ikiraro kiri kuvugwa mu karere ka Rubavu Minaro kitakiriye neza nk'inkuru ya nyayo murakoze cyane ubwo rero iby'iyi nkuru zana bya bibazo nabonye abo muri zinduka bari kuvugaho diturebe niko kamara twaze dukore commentaire nabyo biraza muri commentaire okay ndabona abo kuri radio DC bo baravuga ngo ministre w'ubutegetsi bw'igihugu apfikinitangaza amakuru n'abanyamakuru apfiki n'abanyamakuru apana itangaza makuru yavuze ko barimo abakomisiyoneri n'abarusahurira mu nduru akabazo yarabeshye cyangwa yavuze ukuri akora iki ngo media ibe nzima ko biri mu nshingano ze ibyo byose ntago twabisubiza natwe turasesengura natwe turabana reka mpera inyuma Mutesi arakoze asoje avuga ati hazashya gutwika ntibizahagarara nuriya munyamakuru washukaga ministre amwagiserera ngo baratwika nuko aziko akorera ikigo duha budget Mutesa datwitse yabahwate ajye kuba ngo dere ministre ngo yambaye ikote ryiza ibyo yabihemberwa ibyo nuwarabi ugomba kubibona cyangwa PR Mutesi adatwitse ngo yerekane ati dore iki kiraro arahanda tonda ajya guhembwa ahembwa n'inkuru yakoze yego nyine nakoreye amakote meza agakoreye za robine zitagira amazi bamuhamagaye ngo ngwino urebe dore turafunguye bizamutunga kuki abantu bashukana nuvuga ngo ari ministre musabye imana ari hindura ari wa mudamu wo muri ntuza baraye batempaga oya uyu wavuze ngo muri minisport bagomba kumenya ngo itangazamakuru ryagaze rite nicyakirina nanumubazaga ubundi musabye imana ministre Minaroke induru mbere yo kumenyamakuru abarusahuzi rusahurira mu induru yavutse ite ushinzwe administration locale warinzi zo nduru none abanyamakuru akaburaho basahurira okay zamubwiye ati kirakiraro tanga amabwiriza bagifunge kudasubiza Jonathan bari abana urumva ni ngiye wasubiza kare ibibazo gye ndimo kumukomoza kirakiraro ni bagifunge bari abana bacaho hantu nubwo haba kure question yo kuvuga ngo ni butamoso hari ubuyobozi buhagarariye musabye imana cyangwa na wakigirayo hari ahantu yarahahoze mu nyundo rugerero na kanama biregeranye mabyumva ni byahoze ariko mine kanama yagomba gusiga avuza amabwiriza ati iki kiraro cyarashyira abana mu kaga aho hitwa ibutamoso mwihangane mujyeyo hano tuhafunze burundu ariko ati barasahurira mu nduru induru yatejwe nande ikibi nuko kwisikove yateza induru ariko kuyisahurira mu byo azabihora niko bimeze nanje kandi nawe karege ipfa kuba yavutse kabisa nkiriya nduru yo kwa Dubai kirakiziyo kidahondoka twari kuvuga iki buriya induru ribarinda induru usahura aburaho sahurira ubwo bibaye bya bindi bya principe yitangaza makuru ubundi bavuga ko inkuru igurisha ariva amaraso kubambare ko ministre yambaye ikote ariko aze karege yakoze iyo titre vraiment ministre yambaye ikote ryiza yahinduye imodoka anyewe jewe ariko uribuka no mu mahame y'itangazamakuru hari ukuvuga inkuru zifite objectif yo gukumira kaga aroro urabyibuka bishatse kuvuga ngo kuvuga inkuru y'ikiraro abana bari gutondagira kitarabahitana nibyo byiza kuruta kuzajya gukora inkuru no kuvuga mu mwana yego umuntu wakoze inkuru mbere y'yasobeya ngo ni ibintu bimaze imyaka 5 ubuse Claude niba yasubiye yo muri kanama nanjye no wikende nzajya igisenge nzajyayo rega ikibazo dukunze kugira ni kimwe ariko mbabarire ndabivuga umbyumva gyewe bivuga ko wishyikiye ubundi urebye abitwa abanyamakuru dukora uyu mwuga tugereranywa twenda kugereranywa na rwa rugo negeza kubabwira abana bajyaga gusura
abandi bana banyirirwa bakajya kumeza bakarya none abashitsi bakabasiga amavuta ku munwa ati mutahesha muvuga ko mwariye namwe kandi ntacyo babahaye ubundi kibaza abantu bajya fanga abanyamakuru afite ministeri yewe marishal nani agaragara gucyaza ari ministeri nubwo yabayo ubu sibayeho ubwo mutangiye kuvuga ngo mufite ngo oya ibayeho ifite abaministeri bavuga gutya byo bya ibayeho nuko twaguma uko turi ariko tuvuga Findi kwa na findi. Oh ya wa ya. Na no, kuchwaza kisyo na wali mbini. Ariko kumisa mutanya. Isina ya ministeri. Wani ministeri wanyo. Wanyo. Nino mfuzi. Ni ministeri wanyo. Na kuchwaza. Ngafite mwushinga no ngitangaza makuru. Minarunga ni ifite mwushinga ni tangaza makuru. Na zifite nani. Na kakari tubakura kuwele. Amateje kuwa mabu tubakura kuwele ministeri. Na abyo nemer. Mga kura kuwele amateje kuwa. Amateje kuwa kwa shiri uda kwa kuwele ministeri. Ubusi mitangira ministeri na kukwa neza ngo bigende neza. Hari ministeri nyoni ufite wari wabona zifite umutekano muke eh uje n'uburuma n'ugushaka ibidushikirira ntabwo akazi gakorwa no kuba iyo ministeri naguwe ko niyo umutekano yigeze kuba ni imyaka 5 idafite ministeri itabaho kandi ntabwo twigeze duhungabana ntabwo ikibazo ari kuba hari batima runaka yoborwa na runaka oya ibyo ni ugukreya akazi nge kubwanya n'izi ngizi zihari wagabanyamo kabiri kandi u Rwanda rukabaho Ntabwo ikibazo ari kuvuga kugera no nombre de ministere iyo muryango iyo rubyiruko iyo abagore ubwo bwishi bwazo turabibona mu bikorwa hanyuma rero akazi ku munyamakuru kagize impagite rugatari impagite sanikirero cyangwa igifunge abantu babe sefu iyo hakose ukora iyo Scovia adakora nganageyo wumvise ko yakoresheje ni technique bambe guhamya inkuru nakora akavuga ati rwose subirayo ndebe nibyo wambaye Biriane gitutu ku buyobozi budakora inshingano zabwo. Bugendera kubihuha ho. Ministeri kugira ngo yakoresheje ngo ngifote ibaze imyaka 5. Kandi agiye rero cyenze z'uko gatanu arongera yerekana. Nanjye nzajya wikendi nzerekana no kurwana no kuri. Ukuri ukuri kuragoye. Ahubwo ministeri yagombye kugira kamema. Ukuri kuragoye. Ashinja abantu yarushinja abantu binyoma. Ntanyikwazi. Nyakuba Perezida wa Repubulika hari umufatanyabikorwa ukomeye. Ariko nanone ugeze harindimuka kubera amategeko atameze neza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika itangazamakuru ni umufatanyabikorwa ukomeye mu gushyira mu bikorwa gahunda izo ari zo zose za Leta. Ariko nagiye kuvuga byinshi ntawe utazi uko itangazamakuru rihagaze kugeza ubu. Ryabaye ubu ngubu turu yo gushaka indamu aho kugira ngo ribe turu yo gukorera umuturage. Ibyo byose nyakubahwa Perezida wa Repubulika biterwa n'amategeko agenga itangazamakuru. Ntabwo twigeze tubona umwavoka utarabyigiye, ntabwo twigeze tubona umuganga uvura atarabyigiye. Ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika umuntu arabyuka agashinga igitangazamakuru, akareba umuntu uzi gutayipinga neza ku mashini bahoze basangira agacupa, ati mbere umunyamakuru ndetse n'ikimenyimenyi nzajya nguhemba duke utundu twishakire. Murabyumva namwe uko adushaka. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mwakoze byinshi. Aho mugejeje u Rwanda twese Clementine mwakihuta ariko mu ijambo rimwe mwaraducunguye mwacungura n'uyu mwuga binyuze mu kugena impinduka zikwiriye murakoze Ibyo icyo ni ikibazo kinini ariko nta kibazo kitagira uko abantu bahangana nacyo byo uvuganyira ngo by'amakuru n'abana babyumvise ni cyane cyane ni bijyanye na za social media buri wese ariko ibyo nabyo bifite icyo bimaze wenda biha uburenganzira abantu benshi gutanga ibitekerezo byabo uko bimeze kose byaba bibi byaba byiza ariko hakwiye kubaho uburyo butandukanye buhangana n'icyo kibazo bitari amategeko gusa cyangwa kubibuza cyangwa ikintu ujya hari akavuga ibibi aharabika leta cyangwa aharabika abanyarwanda cyangwa agira ati hakwiye kubaho abandi bamusubiza bakamushyira mu mwanya we umuntu yahera aho ngaho iyo niyo ntambara nziza ya mbere nko kuvuga ni nko kujya impaka niba ubeshya hakwiye kuba abakunyomoza bakugaragaza kubeshya warenga umurongo ukora ibishobora kugirira nabi umuntu cyangwa abantu
icyo gihe noneho amategeko nyine yakwitabazwa akarengera abarengana biri ku nzego rero zitandukanye nyinshi ariko naho kubajya kubijyanye n'umwuga w'itangazamakuru makuru usanzwe ubundi ni byiza ko nyine abitangazamakuru babyigira bikora bafite ibyo bubahirije bijyanye n'uwo mwuga ariko ubuzima nuko bumeze buri kibazo cyose kigenda gishakirwa ibisubizo. Ni 95 n'ibice bitatu BNBFM umwezi kwihangira imirimo uburinganire kurwanya genocide n'ingengabitekerezo yayo kurwanya imirire mibi n'ihohoterwa mu bana b'u Rwanda. Aho ngo rero hari mu kiganiro Perezida Paul Kagame yagiranye n'abayobozi ku nzego z'ibanze bari bamaze gutorwa basoreje itorero ryabo ryabereye Gishari bari bamazemo icyumweru hari mu mwaka washize. Aha ngaha rero Perezida Paul Kagame akaba yarasubizaga ikibazo yarabajijwe n'umugore witwa Clementine akaba ari aba muri njyanama ya Gisagara. Aya makuru naje kumenya nuko nawe yigeze kubaho umunyamakuru wa Sarusi. Ntabwo yatorotse ahubwo yahinduye imirimo ajya muri politiki akiri ubwo atangiye kubukubitira abagusigaranye se cyane ntabwo ndumva iryo ntabwo ryagombye kuba ijambo ry'umuntu wakoze aka kazi. None se uwabaje icyo kibazo ubuse minisiteri y'ubanyi n'amahanga n'i Rwanda ntiyoborwa n'umu docteur wa medicine none azi ko abantu bose bakora nyine ahubwo iki kibazo cy'umuntu udasobanutse nuko warona Perezida wa Repubulika ubuzi gusubiza urumva wibuke ko higeze kujyaho itegeko umushinga w'itegeko wo kujya bahanisha abanyamakuru ikintu gihano cyo gupfa barigejeje kwa Perezida ngo akurisinye urumva hano se muri za 2020 na kangahe so hari ibintu ibibazo bishyirwa imbere ya Perezida wa Repubulika akabisubiza nyuma ugashyira muri ekipe yiga polisi uvuga ngo yageze kuri koraho uzimwarazana igitekerezo ahubwo akazana ibyo kubambisha abantu ubwo sarumva abantu bose bazajya kogeza umupira babanje kunyura muri kaminuza yo kwiga kogeza umupira ariko nta bibazo avuga n'ubundi bitari wese yagiye kumujyanama yize ishuri ry'abajyanama ariko abantu nk'abo bava he